Dr. Radhija Mashuri, yahise aza mu Rwanda. Ariko amafaranga yabanje kubona yayaguze ikamyo ayikoresha mu Rwanda avuga tapana ayinyoherereza mu Buganda kubera yantego yiteze ko azamfasha mu mibereho arayikoresha y'akazi hanyuma arayigarura ayikoreshereza n'aha ngaha kuko inshuti zigenda ubwo kubera yuko urugo rwacu rwari rworoshye rufitemo ibibazo amashuri yanjye yari magufi ariko tukaba dufite bene wacu nanone twabanaga nabo arambwira ati uzave mu cyaro tujye mu mujyi kuko imibereho y'icyaro ikunze n'aba bantu nayo yakomezaga kukungurikirana cyane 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 nk'uko abamukaba ukuntu yameraga nari narabaye umwana nubwo yajyaga kuvuga ati koko yashyiragamo ako kuvuga ati ntako kuko I was ever a child. No one can walk in a guide in a generation. How can you? Livingstone never missed even a single week without calling me. Icyo nari mfite mu mutwe wanjye ko ndi umwana nabonye akazi ariwo agashyizemo uruhare kuko ndagakora habamo ubu nkamaze n'imyaka 18 aradutunze araduhaye ntacyo navuga kuri Dr. ukurikiranye nuko twabana icyo nshimira Imana ati iminsi tumaze kuri iyi si nawe ntitwigeze tuvuga amagambo mabi cyangwa se watume nari kumutumikira cyangwa se watume umurimo nari yagutunganya Nuko rero icyo navuga ni ugushimira Imana yuko ya Mungu aho yarindaga twagize ibibazo byinshi mu rugo cyane cyane bifatanye no gutwara ubuzima bw'abantu ariko abantu benshi bagiye bamwe basize abana araha ngaha dukomeje kubarera ariko ikinshije agahinda nuko abana be bose atabazigiye ngo nanjye mbarere kuko yareze aba bakuru bacu na barumuna be bamwe bitabye Imana barabasiga ikindi kimbabaje nakomeje kurwaragurika ubuzima busanzwe n'umukecuru yakomezaga kumenya kwishyurira amafaranga ya hospital simbonye akanya ko kumuvuza cyangwa se kumuhindura no kumwegura agize umwanya wo kurwara nk'uko yabikoreraga ariko ubuzima bwe nshimiye Imana yuko bugiye bworoshye yamugahunga mu rugo yavutse hagati mu bana bakuru n'abato akaba yigiriye agatege gake n'umusaza akamwima imirimo kuko ari agati gato
yaramwemeje yuko yafashe ikaramu mu kwiga kwe kwariganaga yarangizaga primaire gitangira ariko akarangwa n'ubuhanga muri primaire arangiza P7 ari gice bita Greater Masaka yari uwa mbere ariko abo wa kabiri mu gihugu iyo byateje n'abantu bari bazi kwiga icyo kimenyesha kuza gusaba umusaza ngo agomba kurihirira uyu mwana kuko ni inyenyeri ukurikiranye n'uko byari bimeze muri ibyo bintu ageze kuri St. Henry's yize imyaka itandatu hari igihe yigeze kurwara amaso agaruka mu rugo agizemo ikibazo ariko iyo one time niyo tamu yonyine ya Mungu yafashe umwanya wa kabiri muri sekondari yaba ku wa mbere eva ajya kuri University Makerere abona first class degree in veterinary medicine ubwenge muri aho ngaho sinzi rwose sifite amagambo yo kuvuga ngo nyamari kuko ni menshi ariko my last days with him ku munsi w'iminsi 23 yaje iwanjye yagombaga kumenyesha yuko ajya kumusura in advance arambwira ati ufite ubukwe bushenye ako nifuza yuko tugomba kujya gusura umukecuru on 23 ziwanjye Masaka atumwiteze kuko yarandekuje even with his time of departure from Bushenge ko nibarambwira ati within 2 hours tugiye kuba tugeze Masaka tujya kugura lunch araza turayisangira dufata inzira tujya mu rugo gusura umukecuru tunahita ibirometero nka 35 kuva Masaka ujya Rwabenge aho tuvuga tuhitayo yari umuntu w'ubwo ntabwo ati Uganda numvishije muvuga ngo hari abantu batema abandi mipanga ati sinarara ahantu ati ndataha ati kandi tumaze n'iminsi ibiri tutari mu rugo abana bari bonyine yari kumwe na Dokasi na muramu wacu na Sofiya turagaruka tujya iwanjye turicara turaganira saa yine za nijoro za Uganda niko kuvuga ati ngomba gushyika mu Rwanda mu gitondo nibyo nakora ndamusezera araza igeze saa 12 mu gitondo mbyuka ariko namuhamagara arambwira ati kabisa twageze mu rugo maze no kuryama bibaye byiza aciye iminsi ibiri Gracias.
dufite ibirori y'ikigo dukoreramo ariko bigeze saa tatu niko kumuhamagara arambwira ati aha mbese namuhereza mesaje arambwira ati sindahaguruka atari ko ndacyari no mu burindi ndyamye ati niduhaguruka ndakubwira duhagurutse amaze guhaguruka saa ndwi nibwo yanyoherezaga mesaje ati turahagurutse atari ko sindamenya aho ndara niba ndi burare mbarara akiba ndi burare masaka ati rero fatira ibiciro menya aho narara ukurikiranye na famiye ngendanye ageze ku mupaka nibwo yanyohereza izindi mesaje ati tumaze kwambuka atari ko nanubu sindemeza aho njya kurara ageze Marara uzari na saa moya n'iminota mirongo ine nziza arampamagara ngo nari mu rusaku nkomeza kuhava arambwira ati ntabwo ati tugeze Marara atari ko ntandaravuze ati tugiye kurara Masaka ati genda umwihirira harara agenda arayishyura kuko nari namaze kuvugana nabo niko kugaruka mu bandi nigeze saa tatu n'igice niko kuvuga ati aba bantu bamaze kugabanya urugendo kurikiranye n'ibihe twavuganye niko guhamagara wa mwana nsanga telefone itari nongeye guhamagara afite na parking itatunganye neza sohoka buhoro buhoro kuko byagombaga kanya gusohoka n'imodoka ngeze ku biro aho nagombaga hari akanya atunganyemo niko guhamagara wa mwana nanone avuga ati wenda ni rezo yakomeje kumurushya ati nanone iyo telefone wenda yabibuze umuriro ati ngamuhamagare dokita hamagaye dokita niko telefone yafashwe n'umugore ambwira mu kigani ati bananye n'isimwe nabaga abanyarwanda bafirinde mu akisidenti bona bawendewo simbizi hari umugabo bita karema karema no hari undi akongera ngo bari hanze wa uganda ufite wanjye ubwo nkubutse aho nari nicaye hari abandi babonye yuko irangiye niruka nkajya mu modoka ngo njye cyasa aho babwiye ngo habaye impanuka niko kumfata bashyira hasi maze guta umutwe amagara abana vuba vuba amagara uwo mushuti wanjye karema namubwiye ati ibimbaye iba ari kandi ari ati isi irandangije kuko ibyanyemezaga telefone nahamagaye yari ya dokita inzira bari barimo yari ibaye impanuka kandi uwambwiye ati ni abanyarwanda atari ko bose barashize kandi abwiye ati ndi kuza ndi kumwe na famiye n'umwe kuri famiye ampamagaye ati ango ati tugeze imbaraga ndemera atakabaye karabaye tugeze cyazanga sinavuga byose mbonye imodoka ya dokita numva ntabwo nabivuga ndemera ati
iyi mpanuka ntiyasiga umuntu aratubwira ati babajyanye muri ka hari ka aherege senta tugezeyo kandi dusanga Dokasi na musaza we arimo bafata imiya umuganga yari arimo aravuga ati abandi bapfuye mwemere atari ko turabira ubuzima bw'aba bantu kabisa ntitwabonanye sinari kenjyanye naremeye kurigeranye ko nabonaga imodoka nabonaga ahangaha sinabyemera tufata Dokasi tufata na muramu wanjye tubashyira mu kavatire twatugendeyemo ariko Dokasi ababara umugongo cyane imodoka yaratsikiraga ati murangije ako tujya kumufata ku gatanda bari bamushyizeho ko first aid tugerageje kumuterura ibyiza yari amenye ati kuko turahageze ati si ubimenye ubutatu tugende mu bitaro bamaze kumuburabuza muteruye aremereye yumva tunaniwe nibwo yavugaga ati atari ko mwahamagaye dokita akadufashe ko numva mwanyishe ati ko guhindura ku nyica uriruka umushyizemo urakikira uriya we yari aso bashoboye no kuvuga soferi turirukanka kugera Masaka tugura imiti baramutera ubwo bo twabwiraga twarababwiraga ariko tukirinda kubibwira abo mu cyaro kubera uwo mukecuru it was a testing moment to me ndeba icyo nakora maze ku kita cya zanga turatatura tutarakurayo abo bahuriye bariya barwaye nahamagaye Karemo y'ubwo navuga ati Karemo ati dokita agize impanuka arapfuye n'abana Karemo y'ubwo yarahagara nabwiye ati Karemo urabizi sinywa inzoga sinywa urumogi uriya ni mukuru wanjye ati kibaye ni icyo nawe ibyamubayeho niwe n'imana tugezeyo tukomeje gushimira leta y'u rwanda tugeze mu bitaro Masaka ngira ngo byafashe iminota nka 20 ambasade y'u rwanda muri uganda arahamagara kubwira abagize sinavuga babonye telefone yanjye sinabimenya barabwira ati abarwayi bageze hano bari mu bitaro Masaka haciye umwanya arongera arahamagara ati turaza nonaha atari ko abarwayi turabajyana Masaka turabajyana i Kampala muri Kampala hospital kuko niko byabaye yagiye gushyika saa cyenda hari n'abandi bava i Kampala hari n'abava mu Rwanda n'abava muri ambasade abo mu Rwanda ngira ngo bahageze mu gitondo n'abandi bose ariko ambasade yahageze saa 10 za nijoro nibyo gitangaza rwose ubwo gushimira n'iyindi mirimo bakoze hari n'abandi bantu ntashobora kuvuga ati one by one ariko bose ndabazi adufashe mu mugongo no gushyira kuri uyu mwanya so ashimira imana yuko ihaye Dr. Livingstone ubuzima bworoshye ngo kuki yamungu ni yibye yari afite ubwoba
kambara kaya afite mu maboko yabuga maze gusoma kwiga yabonye akazi aragakora kandi twese aradutunga nkuko yabisezeranyaga mu magambo yamungu kuva gupfa kwe ntiyababaye kuko ikamyo yagizemo impanuka niwe yashokiyemo buryo umuntu iyo nigeze kugira impanuka baragera ku amashaha 40 ntazi ibiri kuri iyi si ntubabara ntiyababaye kandi ikindi yajyanye n'abana kugira ngo iryo shema afite ariko by'umwihariko komeza kubabara cyane cyane ngira n'ikibazo nibaza ati what next Dorcas. What next? Muri ba. Abo bantu babiri. Ndababaye. Ariko bimwe bimbabaza n'abo bantu babiri. Kuko tugeze Masaka. Dorcas yakomeje guhamagara. Dokita. Ubasa kumfashe cyane cyane mu bubari yari arimo. Hanyuma tumaze kumuha imiti no kumukorera agatanda kamanikaga amaguru kuko yari abizi byose yari abizi kuko nafataga agatanda kapuri akakubwira ati atako numva ameze neza ikirango kandi cyamugishe kumuva ku ruhande ngize amahirwe n'abikampara bahageze nuko yambazaga ati ese buresa ni akambaza dokita akambaza buresi abo bantu babiri numva ntafite igisubizo kandi nkanga kumwereka yuko ndira yamutera kumenya icyo ari cyo cyose so abavandimwe nkomeza kubashimira uyu ni data wacu kwambikana bavanye n'amahirwe ni muri Bugesera batura mu Bugande musaza arasaza araturera dore nawe turimo turahemukana muri ibi bihe abasuhuza ndashima amahanga yose umwana yagize akamaro akunda abantu ndabashimye cyane mbashimira imana yabaremye imana ibakomeze cyane ndabashimiye ndi mukuru hano uru rwanda rwacu nshimiye aya mahanga ari aha ngaha mwese ndabashimiye abanyayuganda bantekereje bahagurutse bagahagarara ni benshi cyane bana b'igihugu ndabashimiye murambabajwe n'umukecuru usigaye bananiwe gupfa kare akaba agiye gupfa nabi abakamuhambye barapfuye yitwa Rwandikana Isura ubukate hano naje ndi mukuru mva mu rwanda ubu ngubu nari mbyaye abana babiri nza ku bwerekeye intambara yabayeho ya mbere na mbere ndacika nshikana nabo njyana w'abana mbabyana uganda iwacu aho mvuka nigeruka njyarwa n'abantu
shabure mu nda ya yarugurira uko mbarera muri benshi watuka mu mashabure niho mvuka ngeruka kukivugiza ureze Nyamata ngeze Bugande nkabyara abana bakuze turabashomesha se wabo apfuye abana basigaye sinabaye umugabo gito nkore mu Rwanda ngeze Bugande byara abana nabohereza mu Rwanda rwabyaye baza gukorera u Rwanda uyu mwana yari inkingi y'inzu nazanye inaha ngaho ngo ndanezerewe mfite n'utari kayonza aho ngaho uyu yari inkingi yiwe ubu ngubu ndababaye cyane bana b'u Rwanda namwe arababaje ni umwana utagize nabi mu Rwanda ntiyagize nabi Rwanda yarufashe neza Rwanda yararukoreye uko nanjye ndarukoreye none bana b'Imana ndabashimye mwiba uko wanjye naho ngaho uhagaze mukomeze mugira ako kamaro Imana ikabashimye. Yes, I should be. Yeah.
Baganira
akagira icyerekezo kiri hatinya kubibwira abako batinya kubwira basekwe uko batekereza n'uko bareba ariko wongeye gutinya kwaraganira kuko naramuhokeye nawe aramuhokeye babyeyi abana babo bambere abuzukuru beza cyane bafungaga mu gihembwe bakaza mu rugo bakaza kudusura abana hari abuzukuru isaha bagannye nabo bakabashyira mu modoka bakabazana bakabageza mu rugo bakicara tukaganira nkabona waraye bakuze nkurikije ibiganiro wagiraga nkurikije imvugo bavugaga nkurikije uburyo bisanzura nakuriye no ku bandi babyeyi bavuga ati imana irinde w'abana nibakura bazagira icyerekezo cyiza kandi icyo cyerekezo bazagira kizababeshaho kibeshaho umuryango bavukamo kigirira akamaro igihugu kuko intego yacu ni gukora igihugu n'imana yaragikora umuntu udakora igihugu burya asanga ba bandi bavuga ngo yapfuye hano kanaka yapfuye hano umuntu udakora igihugu bavandimwe muke mu nzu y'imana umuntu udakora igihugu cye asa yisanzuye yumva afite icyerekezo uwo muntu aba yarapfuye hano nimukorera imana ataramaramaje umuntu ukoreye imana ataramaramaje aba afite inyungu zidashaka ariko ukorera imana yaramaramaje agira icyerekezo cy'abanyarwanda akagira icyerekezo cy'igihugu akagira icyerekezo cy'imana mu buzima bw'abanyarwanda niyo mpamvu rero upfiriwe urimo umwana mu rugo byahungu abuzukuru itorero rirahombye n'igihugu kirahombye sinzi twebwe bicaye hano cyangwa abateze amatwi kumva niba wumva uzagira iherezo ryiza aha iherezo ryabo niyo imana yabateguye niryo gare ryabo kuko buri muntu wese afite gare rye rizamukora azagenderamo ava mu isi asanga imana buri muntu wese afite igare rye rizamukora ntaribagirwa aya mbabwire hari uwahagaze hano avuga ngo abantu barimo kuvuga ubeshwe n'ibyaha cyangwa bafite ibyaha bakoze n'ikirere gitumye bava mu mubiri oye oye uvuga atyo ntabwo ari ururimi rwe ntabwo ari ibyaha bikubibishe ahandi tuba tumuye ku mana ari cyo wacu mu gihugu ni igihe igihe iyo kigeze aho muri hose igihe cyawe kicamo kandi gicanamo nawe umunsi umwe twari dutaramye ahantu hitwa irugenya narazindukiye n'umwana imyaka nka cumi n'ibirahure ndumva ari nka cumi n'ibirahure noneho batarama aho witwa kanyandeko iyo zina rye yari afite abahungu bakuru ba mbere n'andi kumwe n'abuzukuru n'iki baratabiriye mu rugo inka zihumuje baratarama
baragani bakabaza se wa akabaza ari muzi abuzuko akabaza akabaza ye kigeze bamubashenye basubiza bamubashenye basubiza umaze kubwira umukuru wabo ariko se uze ko atakivuga n'iki umukuru wabo akuru uko kumufata kuko niwe wikwegereye amugiye kumufasha asanga yuko umwuka wamuvuyemo nta mutwe nta busonga ntagi iyi saha igeze imana yagennye ngombwa ko ari uzapfa utakindi iyi saha indi ntacyo ishobora kubikora ngo kisubize mu buzima cyangwa kimenye iyo saha iyo tumareye muri kubeza kuri iyo saha bazindutse mu rukerera kari kera bahamagara bazindutse kare umusaza bashyize mu ngobyi barahenda bajya guhamba mu ishyamba rigahengera baragenda bahambaga mu gihuru bubaka mu rutare urutara bamurambikaho nta gihuru bakigotesha amaho ariko nyuma y'igihe ziraza ziramuka izo ntizitinya amaho reba mbabwire urupfu rw'aba bana ntibagishe ntibarwaye ngo barambe radiyo cyangwa barushe abantu ni inkuba ya polisi pa irabakubita ubugingo bwabo ngo bavamo iyo saha n'iminota itanu niyo gupfa niyo mpamvu rero nta cyaha nta deni ngo nta kurwa nta kivuga ayo magambo agarura ururimi rwe wangiza ururimi rwawe uvuga ngo ubishwe n'ibyaha ntabwo ari byo turabatangira ubuhamya kuko si uwa mbere kuko barya kandi si nabo ba nyuma si bo ba mbere kandi si bo ba nyuma uretse ko baba bafite umutima nubwo bapfiriye hamwe bose agira ngo umwana n'umusigara uzerekana umuryango cyangwa uzabe uzavugwa nk'umuryango ukomoka kuri bya mbere niko gahinda mfite ariko nyuma y'ibi tuzongera turwane nabo ubwami bwa data mu ijuru kuko twese niho duharanira uyu mutwe urwawo rurarangiye hasigaye urwanjye n'urwawo rero kugira ngo ubwire dokasi umwana umubyara na mama we bamubyaranye dokasi ugira ibyiringiro ubwo paka uri muto ariko yesu ni umugabo wa paka yesu ni igisubizo aza kubera igisubizo kuvamo kubera igisubizo gito umunambi ntuzareke yesu yesu niwe ufite urufunguzo ibi yambayeho ibizamu nawe rero wowe afite urufunguzo umunambi wo mwizere azakurwanira ku mubona yesu kandi aza kubera igisubizo aho bya mungu yabonekaga yesu azahagaraga aho ngabo yabonekaga yesu azahabonekaga aho manzi yabonekaga yesu azahabonekaga yesu byose turamufata ahagarare neza usenge imana yawe ndagusaba ko niba uri aho unyumva ndagusaba ko yesu uhindure umurinzi wawe umuhindure umugabo wawe umuhindure igisubizo cy'ubuzima bwawe imana ishimwe umukecuru ubyara bya mungu kugira ngo ubwire ngo ndabizi bifite agahinda kenshi ariko ibyo imana yakugeneye ko ushobora kubihindura izere yesu kirisitu akubere umwami w'umukecuru
Aquí hay que,
bafungire mu ugarucya badufungira ku baraba abayobozi barindwi United Pentecostal Church badufungira nyuma umukuru w'abarabwira ati mugende mubafungure ku biruka kandi mubageze mu ishyamba mubakubike mumureke bazavayo bazapfirayo umusirikare araza gukuramo arakwiruka kandi amwirukana amashi tugenda dukubita umugende tugeje hirya mu ishyamba yo munsi ya koroha atujugunyaho ibyo twari dufite babitwanguye babitumazeho ariko dusiga umwenda twambaye ku mubiri kugira ngo babwire abantu b'imana imana irakurengera uzabura umuyobe ariko menya ko imana yaratubujije twasobetse amaboko havanze amaraso reka dukundane ikintu cyose ugikisha inama n'umuhamagara nzaza ugira inama nanjye nawe n'ugira igihe uzusure ukomeze ajye kugeza igihe Yesu azagarukira gutwara itorero imana ibahe umugisha arakoze zeyi pastor Gakwaya ntabwo washobora kuvuga gutya gusa hari ikintu kimurimo kuva muri 60 ntabwo wabishobora muza kumva mbabwira amagambo adasobanutse atari ku murongo ntibibatangaze kuko buriya imwe mu mirimo ikomeye cyane abavuga gutuma duhabwa ni ukubwiriza ubutumwa no kujije umuntu uzi cyangwa kujije umuntu ukunda kugira ngo bagiye babigarukaho bya mungu yari umuntu icyongereza bita juvio umuntu ugira urugwiro umuntu ukunda kuvuga umuntu ukunda gusabana umuntu ukunda kugaragara mbese mu byo mukora byose ukabona abirimo uburyo rero nta mupasitori n'umwe utari kubona ko bya mungu hari yari mu bakristo bagaragara cyane bya mungu yabaye muri komisiyo zitandukanye kubaka ahangaha yabaga muri komisiyo yo gushaka amafaranga y'urusengero kandi yabigizemo uruhare cyane kintera agahinda muri byo ni uko amagambo ya nyuma baganiriye yari hamwe n'abana bose umuhungu umwe ambwira ati ariko pasita ati nimba mukuru nzaza umentore livingstone arimo kumbwira ati ngewe ubwo mutangiye gushyiramo inzugi ati nshakire icyugi kinini ati kingana n'uko ungana ataba ari cyo nzafata byari ibintu byo kuganira ariko nyuma ibindi byamukiye undi biti bimureba ariko turashima imana kuko ejo nasuye Dorcas yari afite imbaraga pe byarananganye kuko nagiyeyo ngiye guhita umushyitsi igihe nagiye kumusengera ngiye kumukomeza ngiye kumwihanganisha ntarabwira rero pasita kunyihanganisha by'ibyihorere ati narangije kwihangana ati gusa usengere kugira ngo imana izagereke icyo yanshikarije ariko ntabwo ibyo bikuraho yuko umuntu ababaye kuko ntabwo wahagarara imbere y'amasanduka nk'aya ngira ngo ukoze mu ibuye kuko n'igiti nacyo iyo ugikubise kiva amazi ariko n'ibuye na ryo ntahongo niyo mpamvu rero nongera kubabwira ngo araho umuryango wa Byamungu araho umuryango wa Dorcas babaye umuryango umwe kuko Pastor Gakwaya yabivugaga ukomeze mwihangane kandi n'abandi bose inshuti ze n'abandi bagira imitima yoroshye buriya hari abantu bagira imitima yoroshye iyo babonye ibintu nk'ibi nabo barahungabana mwese mwihangane ndagira ngo sinufate umwanya munini hano tugira umuco iyo abantu bapfushije niba uduha ijambo kuko burya no kuvuga abantu bakakumva ni umwe mu miti igabanya agahinda tugira umuco w'abanyarwanda
ni mwiza rwose ariko kugira amakantu kamwe kabi uyu yaba ari mu mahame amwe n'amwe abantu baba barize baburuze bigaraguye umuco wacu uratubwira ngo ntimukarire ni umuco wacu niko tumeze nta nubwo dushobora kuwuvamo kuko niwo watureze ariko uri bugire agahinda karira nta shyano wakoze nta n'ishyano wagushije kuko ahubwo kutarira duhagaze imbere y'amasaha atanu y'umuryango umwe ahubwo nicyo kidasanzwe